umutima wawe sinzi icyawuboshye. Umuntu yagukomerekeje umutima urabohwa, ubuzima bwakubanye bubi umutima wawe uraboha. Ariko 2022 n'umwaka Imana izakubohora, n'umwaka Imana izasukira umutima wawe umunezero, n'umwaka icyari kikuboshye kizakurekura. Haleluya. N'umwaka Imana izaguhindurira ubuzima, ingoyi zikuriho zigacika. N'umwaka Imana izagusura ikaguhereza icyo ubuzima bwawe bwabuze, izo ngoyi zari zikuboshye zigacika. Ndagira ngo mbwiye ngo ibiganiro byacu nakagaruka n'ubundi ndi kumwe n'umukozi w'Imana tugiye kuganira. Turi mu bihe byo gusoza umwaka wa 2021. Twabonye ibintu byinshi bitandukanye muri uyu mwaka. Imana yohereje abakozi b'Imana batandukanye umwaka ujya gutangira, ariko kandi si ibyo gusa, hari n'iby'Imana cyangwa hari amakuru y'ijuru Imana ishaka kumenyesha abantu mbere yuko binjira mu mwaka wa 2022. Ibyo rero binyuza mu bantu. Turi kumwe n'umukozi w'Imana utuzaniye message tugiye kuganira muri aka kanya. Reka tangira twibwira ngo mukurikiye Evangelizero Romane TV kugira ngo mumenye n'ibyo tugiye kubana. Haleluya. Amen. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanjye yombi nitwa Tumusingize Eric. Ndi umushumba w'itorero, umupasiteri, ndi umubyeyi w'abana, ndubatse, mfite umuryango mugari. Dutuye muri mujyi wa Kigali. Imana ibahe umugisha. Ndabizi ko abantu benshi tuziranye, rero mbahaye ikaze nuko nanjye mwampaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana kuri iyi message mfite y'umwaka wa 2022. Imana ibahe umugisha. Pastor umeze neza se? Ndaho ndashimira. Umukumbi w'Imana biti? Umukumbi w'Imana umeze neza. Uri mu rwuri. Uri mu rwuri kuko Yesu yavuze ijambo aravuga ngo abanjye ndabazi, intama zanjye ndazizi, numva ijwi ryazo kandi naryo ryumva ijwi ryanjye. Intama za Kristo zimeze neza. Mbega ziziranye na nyirazo. Ziziranye na nyirazo. Ya hari umuntu kuri icyo kino kiganiro jiste aribwo bwa mbere nakubonye. Uri pasiteri yahamagawe uti kugira ngo wisanye n'umuntu wo kuba pasiteri uyu munsi. Wajya kubirota? Imana ibahe umugisha. Ntabwo zari inzozi zanjye kuko nk'abo tuziranye bo barabizi. Ntabwo ari byo natangiriyemo ndi umupasiteri, ariko nisanze mu muryango w'Abakristo. Wenda mu nshamake navutse nsanga iwacu ari Abadive. Umunsi wa karindwi hurira mu itorero nigishwa ijambo ry'Imana, naho nakuriye. Ariko igihe kiza kugera Imana irampamagara, noneho numva ijwi ryayo. Nsanzwe nzi imico n'imyifatire yo mu itorero, ariko kandi noneho ntarumva ijwi ry'Imana. Igihe kiza kugera numva ijwi ry'Imana irampamagara, menya ko ariyo, ndayikurikira ndayikorera kugeza igihe nahawe inshingano zo gushumba itorero. Byiza cyane. Pastor rero tutavuze byinshi, reka ngo umwanya kubwira ngo usenge Imana ubwo ikiganiro kigiye gukomeza cyo gutanga message y'Imana. Murakoze. Mana tugushimiye ko uri umubyeyi wacu twese, buri muntu wese wamuremye mu ishusho yawe, ariho kuko wabishatse, ariho mu mugambi wawe. Duhaye amahirwe akomeye yo kongera kugaruka kubwira buri muntu wese ureba uteze amatwi iki kiganiro. Duhaye amahirwe akomeye kugira ngo dusangire ibi byiza baduteguriye biri mu ijambo ryawe. Turagusabye kugira ngo ubane natwe Uwiteka Imana kuva dutangiye kugeza dusoje, kandi mwami Imana yacu nk'uko wamuhaye ubutumwa bwo guha abantu, Uwiteka Imana bugere ku mitima yabo, ubuzima bwabo buhinduke. Umwuka wera w'Imana abe mu ruhande rwacu, adufashe, atwigishe,
kandi aduhe kuvangura mwami ibyawe kugira ngo tubashe gutunga iby'ubugingo bizima bitwubaka kugira ngo twubakike. Urakoze udufashe muri byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Uwiteka atugirire neza. Ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana kuko message yanjye niho ishingiye, niho iri. Hanyuma tuganire nkuko umwuka wera yateguye kuduha ibyo bidutungira ubugingo uyu munsi. Turafatanya gusoma ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 61 umurongo waho wa mbere, ndaza gusoza n'uwa 4, ariko wowe nukomeza gusoma uzakomeza usome icyo gice cyose uzasoze n'umurongo wa 11. Kadusome mu izina ry'umwami wacu Yesu. Haravuga ngo umwaka Uwiteka azageramo imbabazi. Bishaka kuvuga ngo 2022 Imana igaruye imbabazi mu isi. Imana igaruye imbabazi mu bantu. Imana igaruye imbabazi ku gihugu. Imana ikugaruyeho imbabazi. Twemeranye kuri iri jambo. Bibiliya Imana iravuga ngo sinaguta ariko mbaye nkuretseho akanya gato. Hari igihe Imana igisa nkaho ituretse ariko itadutaye, kugira ngo iturememo gukomera, iturememo abagabo nyabagabo, ikurememo umusore nyamusore, ikurememo umukobwa uhamye, iremesha umutima wawe, ikwigishe gukomera. Rero ijambo ry'Imana rivuze ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi. Ndi kuri message Imana yashyize ku mutima wanjye yampaye. Iri ni ijambo ry'Imana. Iyi Imana iza kumbwira ngo tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rihora ari ijambo ry'Imana, ntabwo rihinduka. Ariko iyi yo ni message iri mu butumwa Imana yashyize ku mutima wanjye ngo mpereze buri muntu wese uzakurikirana iyi video akumvira ijambo ry'Imana. Umurongo wa mbere uravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwa neza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo, no guhoza abarira bose. 3, yantumye no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira, ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Nuko bazubaka hasenyutse, bazubura amatongo yabanje kubaho, kandi bazasana imidugudu yasenyutse yamaze ibihe byinshi ari imyirari. Imana ibahe umugisha. Navuze ngo wowe nujya gusoma uzakomeze usome ko message n'icyo gice cyose. Rero ngaruke kuri message Imana yampaye. Ibihe bibi tubihoramo. Ntabwo ibihe bibi byazanywe na COVID, na nyuma yaho umuntu kuva ikibi cyaza mu isi, umuntu yatangiye guhura n'ibihe bibi, ariko bigenda bisimburana, bigenda bihindura isura. Ariko mubwire ngo ishyano ryaraguye mu isi, ariko nongere mvuge ngo nta n'ishyano ryaguye. Kubera iki? Kubera ko ibikomeye umwene muntu acamo bihinduranya amasura, ariko ahubwo umwene muntu akwiriye gukomera, akabihagararamo, akabicamo, kubera ko yisunze ukuboko gukomeye kw'Imana. Ndagira ngo mpumurize umutima wawe. Kubera iki? Kuko mu by'ukuri maze iminsi ndimo kubwira abantu
burya hari ikintu gikomeye isi ifite kibi kandi cyiza, ikintu cyitwa amakuru umuntu yakira. Ushobora kumbwira inkuru ukambwira ngo kanaka ararwaye, mu by'ukuri kandi ari kwa muganga, ari mu bitaro. Immediately nyimara kwakira aya makuru umutima wanjye urikanga. Mu by'ukuri aya makuru ashobora kuvuna umutima wanjye, kanaka yego nibyo ararwaye, ari kwa muganga, ariko nkirengagiza kino kintu, ahantu ari kwa muganga ari kumwe na muganga n'Imana. Nukuvuga ngo mbaye umutima wanjye wigishijwe gukomera, namenye yego nabyakira nkavuga yego aya makuru ndayumvise, ariko uko biri kose ubwo ari kumwe na muganga hariyo n'Imana, araza gukira, hari uko Imana iri mu bigenzi. Icyo gihe bikomeza umutima wanjye, ngakomeza urugendo. Ubu muri bino bihe imitima ya benshi irarwaye kandi irarembye kuko ifite ubwoba. Usanga abantu bose ikikubwira ko umutima urwaye, kwiheba kurawufata, kwizera kukagenda, umuntu agahinduka umunyamaganya, umuntu agahinduka umunyabwoba, akajya agenda ari igisenzegeri, yarashizemo ubuzima kubera amakuru mabi gusa yakiriye. Amakuru mabi ni mabi. Satani, twibukiranye kino kintu, Satani ntabwo agira ibirwanisho bigaragara, ntabwo agira imbunda, ntabwo agira amagerenade. Satani ntabwo agira inyundo, agira amakuru gusa. Intwaro ya mbere arwanisha ni amakuru. Kubera iki? Iyo yamaze kukubibamo amakuru mabi, yamara kuyakubibamo aya makuru mabi, yarangiza ukayakira, ukayagenderamo, ukayarisivinga, akaba mu mutima wawe, usa na ya makuru. Umuntu asa n'amakuru yakiriye. Haleluya. Muraza kwihangana, mfitemo ijwi ritameze neza. Umugabo witwa Mose nyir'ibitangaza, wakuye ubwoko bw'Imana muri Egiputa, Imana ikamukoresha bya bitangaza bikomeye. Umunsi umwe yakiriye amakuru mabi. Amaze kwakira amakuru mabi, imbaraga zose zimushiramo. Abagabo 10 bamaze kumubwira yuko igihugu batazakibamo, bamaze kumubwira ibyo basanze muri cya gihugu, hari Abanaki, hari Abahivi, ngo Mose yakiriye aya makuru. Bibiliya atubwira ngo yikubita hasi imbere y'iteraniro. Ni umunyembaraga wese ahava akagera. Dore ikintu kimutsinda gikomeye ni amakuru, ko amakuru amutera mucanganyiko. Amakuru mabi ni mabi. Mu ntambara zikomeye n'utsinda amakuru mabi, uzaba utsinze urugamba rukomeye. Mose ngo yikubita hasi, haza andi makuru meza. Umugabo witwa Kalebu na Yosuwa bazana amakuru atandukanye n'andi makuru. Haleluya, haleluya. Umuntu wibaze, Mose yabwiwe n'abantu 10 amakuru mabi. Ikikubwira tekinike ya mbere ya Satani, arundanya ibintu byinshi. Ashobora kukuzanira abantu barenga 50,000 bavuga amakuru mabi gusa, kugira ngo ubone ko biri mu imbaraga nyinshi, ucika intege kurushaho. Ariko mubwize ukuri, message imwe irahagije ku buzima bwawe. Abantu bongeye guhembura umutima wa Mose agakomera ni Kalebu na Yosuwa. Baravuze ngo ayo makuru bagenzi bacu barimo kuvuga barimo kuvuga ko Abanaki bahari, hari icyo tuyavugaho. Aba Banaki nubwo bahari, aba Bayebusi nubwo bahari, ibyo bintu byose nubwo bihari, ariko hari Imana iri hejuru yabyo. Kalebu atanga message, ari umuntu umwe na Yosuwa mu bantu 10 batanze amakuru y'inshamugongo. Amen. Wakiriye abantu benshi baguhaye amakuru y'inshamugongo, ngewe nkuzaniye message y'Imana. Wenda ndumwe cyangwa turi babiri, kuko na Mwuka Wera arahari, ariko ngewe nkuzaniye amakuru atandukanye n'amakuru wumvise amakuru aguca intege, ariko ngewe nkuzaniye amakuru atandukanye n'andi makuru. Kandi natangiye nkubwira ngo umunyembaraga wese ahava akagera ashobora guhangana n'ibitwaro bikomeye, ashobora guhangana n'ibintu bidasanzwe, ariko amakuru akamukubita hasi.
ndagira ngo nkubwire ngo sinzi amakuru wakiriye muri bino bihe, sinzi amakuru urimo kwakira, sinzi amakuru wabwiwe, ariko ndashaka kubwira amakuru atandukanye n'ayandi makuru. Uhemuke, ukomere. Ndashaka kubwira ngo Imana iracyahari. Ndashaka kubwira ngo Imana ntiyananiwe mu bihe urimo gucamo. Ndashaka kubwira ngo Imana ntabwo yo inanirwa ngo nuko hari amakuru ateye ubwoba. Ntabwo Imana ireka gukora ngo nuko hari amakuru runaka y'indwara zikomeye. Ubu turi mu bihe bikomeye bya korona, tugomba kwirinda. Ugomba kwambara agapfukamunwa neza, ugomba gushyiramo intera ya metero cyangwa se ukanarenzaho, ugomba gukaraba intoki neza, ukubahiriza amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Ariko inyuma yaho mu mutima noneho ndagira ngo wubahirize amabwiriza y'ijuru ko Imana igikora. Mose yumvise amakuru meza, umutima wa Mose urakomera ngo arongera arahembuka. Ahembutse ahanurira uwamuhaye amakuru meza. Reka nanakubwira, iyo utanga amakuru meza uhora ugabana umugabane mwiza. Mose ahagurutse abwira Kaleba, aramubwira ngo mwana wanjye, kubw'iyo mpamvu nawe icyo gihugu kizaba gakondo yawe. Njyewe nashaka kuguha mubwire, ndashaka kukubwira ngo Imana iracyari mu kazi, Imana iracyakora. Ahubwo sinzi icyagukanze, sinzi aho wagiriye ubwoba, ariko nagira ngo wongere ugaruke mu mwanya, uturishe umutima. Imana iracyakora. Undi mugabo wakiriye amakuru mabi akamutera mucanganyiko, umugabo witwa Eliya, amaze kwica abahanuzi ba Bali na Ashera ku musozi Karumeli, icyubahiro cy'Imana kigarutse, ngo Ezebeli yahinduye strategy yo kurwana. Ngo arangije Ezebeli, Satani ni inshakura. Ntabwo ndibuze kumwita umunyabwenge. Satani ni inshakura, kuko we yararebye aravuga ngo ninongera gutumira, ubwo ariko yaraciye muri Ezebeli, haba ninongera gutumira Eliya tugasubira ku musozi Karumeli. Ibyo yarayakoze, agahamagara umuriro ugatwika abahanuzi ba Bali. Noneho arahamagara inkuba. Arangije Ezebeli akora tekinike, amwandikira urwandiko, amakuru mabi. Eliya amaze gusoma, kuko urwandiko rwaravugaga ngo ejo ninaguhwanya n'abahanuzi ba Bali wiciye ku musozi Karumeli, Imana zizabimure ndetse bikabije. Eliya ngo asomye rwa rwandiko, ntabwo ari ingabo. Eliya ntabwo yahunze ingabo, yahunze amakuru mabi. Asomye rwa rwandiko ngo yigira inama mu mutima, ngo ariruka ahunga urwandiko. Yatsinze ingabo, ariko urwandiko ramwirukankanye. Ni iki cyakwirukankanye? Ni hehe ugeze wiruka mu mutima? Ugenda uvuga ngo Imana ngo ntigikora, ngo abahanuzi b'iki gihe ni abanyabinyoma, barabeshya, nta bakozi b'Imana bakiriho. Biraterwa n'amakuru wakiriye. Ahubwo hirya y'ibyo wabwiwe, wowe Imana yawe iranganite mu mutima. Ufite imbaraga zo kwizera zingana iki mu mutima wawe? Eliya ngo asomye rwa rwandiko, Bibiliya atubwira ngo afata umugaragu ngo yigira inama yo guhunga. Ngo aragenda ijoro n'amanywa arahunga. Ngo ageze mu nzira, mayindi iramubwira ngo uzi uyu mugaragu nawe ashobora kuza kuvumbukamo Ezebeli, mute wiruke wenyine. Imana idufashe. Ugeze hehe wirukanka wenyine? Abantu bose wabakuyeho icyizere, nta muntu n'umwe ugikunda, nta muntu n'umwe ukizeye. Abantu bose babaye babi ku buzima bwawe. Mbese nuvuga ngo ntabwo uryohewe n'ubuzima habe, nta nshuti ukigira, ntawe ugikunda, ntawe ukizera, ntawe uhamagara, ntawe usengera, ntawe utekereza, uri mu isi ya wenyine. Nta kindi cyabiteye, si uko Imana itagikora, ni amakuru mabi wakiriye. Ndagira ngo rero njyewe nakuzaniye amakuru mazima, nakuzaniye meseji ya 2022. Imana duhana umugisha. Ngo Eliya aho yageze, amakuru murayazi, ngo asiga umugaragu yiruka wenyine. Icyakurikiyeho ngo ageze munsi y'igiti cy'umurotemu, ngo yisabira gupfa. Muri make ariyahura. Iyo umuntu yakiriye amakuru mabi gusa, umutima ukuzura ibikomere, atagira ibyiringiro, aba arimo kwerekeza ahantu aziyahura. Ndagira ngo garuka, ndagira ngo umutima niwongere usubire mu imbaraga. Imana itugirire neza. Abo ni abagabo b'abanyembaraga n'abandi bakiriye amakuru mabi bacika intege. Ariko jyewe nkuzaniye amakuru meza, nkuzaniye ubutumwa Imana yashize ku mutima wanjye. Imana yarambwiye ngo nimbwire isi, Imana yarambwiye ngo nimbwire abanyarwanda, Imana yarambwiye ngo nimbwire umuntu wese
uteze amatwi iri jambo, 2022 ni umwaka Imana izagiramo imbabazi. Haleluya. Umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima. Sinzi ibyaguteye imvune zo mu mutima. Ntabwo nzi niba ari ubushomeri, niba ari abakwanze, niba ari uburwayi, niba ari abagutaye. Imana yantumye kuvura izo mvune zo mu mutima. Nta kindi kivura imvune zo mu mutima si amafaranga menshi. Nta kindi kivura imvune zo mu mutima si imiryango igukunda ikome. Ikivura imvune zo mu mutima ni ukwakira ubuntu bw'Imana, ni ukwakira Kristo, ni ugutunga Imana mu mutima ikakuvura imvune zo mu mutima. Niho izacu zashiriye, n'imvune zacu zo mu mutima zarangiriye. Ni igihe twakira Imana ikaba mu buzima bwacu, tukumva turi kumwe nayo, igahumuriza imitima yacu, ikavugana n'ubugingo bwacu. Twarahumuritse, tubaho, ubu tumeze neza mu mitima yacu. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe. 2022 ntabwo nzi imbohe Bibiliya ivuga, wenda nubwo yavuga n'izisanzwe ziri mu magereza ziboshywe, ariko Imana ihera mu imbohe zo mu mutima. Umutima wawe sinzi icyawuboshye. Umuntu yagukomerekeje umutima urabohwa. Ubuzima bwakubanye bubi, umutima wawe uraboha. Ariko 2022 ni umwaka Imana izakubohora, ni umwaka Imana izasukira umutima wawe umunezero, ni umwaka icyari kikuboshye kizakurekura. Haleluya. Ni umwaka Imana izaguhindurira ubuzima, ingoyi zikuriho zigacika. Ni umwaka Imana izagusura ikaguhereza icyo ubuzima bwawe bwabuze, izo ngoyi zari zikuboshye zigacika. Ndagira ngo mbwiye ngo 2022 nubwo tukiri muri bya bihe navuze byo kwirinda covid, already n'imibare izamuka, ariko ni umwaka Imana izabohora imbohe zo mu mutima n'izo mu mubiri. Hari icyo Imana izagukorera, hari aho Imana irimo kukuzurira. Ngaruke kuri iri jambo, ntabwo Imana yananiwe, ntabwo umuntu yananirwa, umuntu yatsindwa, umuntu yatana, umuntu yayoba. Imana ntigiyoba. Ndagira ngo nkubwire ngo 2022 Imana izabohora ingoyi, izaca iminyururu yari iboshye ubuzima bwawe. Amen. No kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Reka nkubwire, abantu baboha mu buryo bubiri. Hari ababoha, nyine navuze abafunze bari mu magereza, bari ahantu. Nimuhumure, Imana izababohora, Imana izabagirira neza, izabagirira ubuntu. Ariko mbibutse kino kintu, Imana si Imana y'ikigare, Imana si Imana y'akavuyo. Ikunda abayubaha, uyubaha izamwubaha. Nukora ibibi uzabihanirwa, ariko nubikora ukabireka, ukabyihana, ugahindukira, ukareka ingeso zawe mbi, nta kabuza Imana izakugirira neza. Ntitwishingikize kuri ibi bintu. Hari igihe umuntu akora bibi, yarangiza yabona yabifatiwemo, yahura n'ingaruka zabyo, akabwira Imana ngo none uri hehe? Reka mubwire, ntabwo ari Imana y'akavuyo, ntabwo ari Imana idafite umurongo. Uwiteka akunda ko ugira umutima utarimo ibyaha n'ibibi, umutima uyubaha, umutima uyishaka, noneho nayo ikagufasha gutsinda ibyari imisozi imbere yawe. Ndagira ngo nkubwire rero, ubaha Imana, kizwa, kiranuka, va mu ngeso mbi, va mu bitagira umumaro, uhanga amaso Imana, uyubahe, urebe ko itazakugirira neza. Rero yantumye kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kubohorwa ni kimwe, no gukingurirwa ni ikindi. Ikintu cya mbere Imana ishaka kubohora ni umutima. Icya kabiri ikagukingurira, ugakingurirwa ibyo. Ngo hari ukuntu umuntu aba abohotse ariko ari ahantu hamwe. Umuntu akabohoka mu mutima, kumva umutima urabohotse, ariko ibigeragezo n'intambara
bikamugumisha muri icyo cyumba, nubwo umutima wabohotse ariko ntabwo yakinguriwe. Meseji icyo Imana irimo kumbwira ni umwaka Imana izabohora imbohe ikanazikingurira. Muri make hari umuryango Imana igiye kugukingurira 2022. Umuryango wari warikinze ku buzima bwawe Imana igiye kuwukingura. Kubera iki? Kuko ntabwo Imana ibohora imbohe gusa ngo hanyuma kuko habohorwa uwari uboshye iminyururu ku maboko, iminyururu ku maguru. Noneho uwo muntu wamubohoye ukamukuraho iminyururu yo ku maboko, ukamukuraho iminyururu yo ku maguru, ariko ukamugumisha mu cyumba cy'inzu y'imbohe, n'ubundi abagifunze. Ariko ikikubwira ko wa muntu koko yafunguwe nuko yamunyurira imuvaho akava no muri cya cyumba cy'imbohe. Muri 2022 Imana igukuye mu cyumba cy'imbohe, aho wari ufungiraniye, aho ubuzima bwawe bwari bufungiraniye. Hanyuma Imana irambwira ngo ubwoba nibugushiremo, igihunga nikigushiremo, wikumva ko Imana itagikora. Imana iracyakora. Rero aho irimo gushimangira ni mu mwaka tujyamo wa 2022, umwaka abantu benshi bafitiye ubwoba, umwaka ushobora kubaza abantu bakakubwira ngo ntabwo tuzi uko umeze. Umuntu afite uko yawuvugaho uko bijyanye na situwasiyo, ariko yewe icyo Imana yantumye kuri 2022 ni umwaka Imana izagukura mu cyumba cy'inzu y'imbohe. Waba uboshywe n'ibintu runaka bifasha ubuzima bwawe, uzava muri icyo cyumba. Yaba uri muri gereza bisanzwe, uzavamo mu izina rya Yesu. Nihute kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. 2022 ni umwaka imbabazi z'Imana zigarutse mu isi, ni umwaka imbabazi z'Imana zikugarutseho, ni umwaka imbabazi z'Imana zigarutse ku gihugu, kubera ni umwaka Imana izageramo imbabazi. Imana ihabwa icyubahiro. Profita ayo mahirwe. Niba Imana izagira imbabazi, ayo mahirwe buriya reka nkubwire, imbabazi z'umukuru ntabwo zihoraho, zigira igihe. Ariko hari nabo ziza zireba, imbabazi ziza zireba bazisabye, imbabazi ziza zireba uzikeneye. Ukeneye imbabazi z'Uwiteka, tegura umutima. Ukeneye imbabazi z'Uwiteka, gira uko uhagarara, ba muri position. 2022 ni umwaka imbabazi z'Uwiteka zizamanuka. Iyo Uwiteka atimanukiye, akantu wasuzuguraga kakurusha imbaraga. Ariko iyo imbabazi z'Uwiteka zamanutse, icyakurushaga imbaraga inshuro 1000 ukirusha imbaraga, kuko Uwiteka niwe ugitegeka. Ndayabwiye ngo imbabazi z'Uwiteka zongeye kumanuka mu isi. Imbabazi z'Uwiteka, hari abantu bamaze igihe cyangwa batekereza turi mu bihe bya Antikristo, itorero rigiye kuzamuka, agakiza ndagira ngo ntabwo birarangira. N'ihindagurika ry'ibihe ntabwo igihe kizamuka cy'itorero cyari cyagera. Ihindagurika ry'ibihe ryo ni rinini, ariko itorero ntabwo riragira gute, riragera. Muri make amasezerano Imana ituvugaho na bya bindi Imana yakugambiriyeho, uracyafite amahirwe yo kubyakira. Byitegure, ba mu mwanya. Imana hari icyo yitegura gukorera ubugingo bwawe muri 2022. Wa mugabo, wa mubyeyi, wa musore n'umukobwa, wikwigirira nabi, kuko imbabazi zo zamaze kumanuka. Umunsi Paulo na Sila bavaga muri gereza, ngo umusirikare ngo yaratekereje, aravuga ati ariko ubwo imbohe zacitse, kamfata inkota n'isogote, birarangiye. Paulo aravuga ngo wikwigira nabi, turacyahari. Najya ngo ibitekerezo ntibigushuke, ngo bikubwire ko ibintu byarangiye. Imana iracyari mu kazi, Imana iracyakora. Amen. Imana tugire neza. Nihute kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahuriramo inzigo. Aha birakomeye. 2022 ni n'umwaka Imana izahoramo inzigo. Ubwo uraje uvuge ngo mbese Imana igira inzigo? Iyo igihe cyose iyo uhora ugambirira ibibi, uba uri umwanzi w'Imana.
ibihe byose iyo umutima wawe uhora ugambirira ibibi uba uri umwanzi w'Imana. Rero ni umwaka Imana izahoramo n'inzigo zabo bafite imitima yo gukora ibibi, zabo bahemukira abatabahemukiye. Nuhemukira umuntu ukagirira nabi umuntu, Imana igufitiye inzigo. Ni umwaka rero Imana izahoramo n'inzigo. Icyo kirumvikanye. Nihute ngo nsoze. Ni n'umwaka wo guhoza abarira bose. 2022 Imana izahoza abariraga. Abarira wowe wari umaze igihe urira, ariko utarimo kurira ya marira y'ubujiji, wagiye ahantu kwiba, baragufata baragukubita urarira. Ubwo ntabwo uri muri kategori y'abantu bazahozwa amarira, ahubwo uri muri kategori y'abantu bazahanwa, keretse niwihana Imana itaramanuka. Ariko abantu bazi ko imitima yabo itarimo ibibi, hanyuma bakafite ibirimo kubariza, 2022 n'umwaka Imana izahoza abo bantu. Soze ku murongo wa 3 havuga ngo yanumye no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira. Haleluya. 2022 ibintu iyo bije mu itegeko murabizi, iyo haje mu itegeko nta negotiation iba mu itegeko. Itegeko ni itegeko nyine. 2022 ibintu byanze, ibintu wagerageje bikanga, indwara yanze kukuvaho, amadeni yanze kugushiraho, ahantu wananiwe kugera, Imana ihashize itegeko. Iyo Imana ihashize itegeko biremera. 2022 kuri 3 ko havuze yanumye no gushyiraho itegeko ab'Isiyoni barira. Abo bariraga ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabo, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Urumva bifite impamvu, kugira ngo abo bariraga bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Uri igiti cyatewe n'Uwiteka ngo kimuheshe icyubahiro. Hanyuma rero ibintu byose wageragezaga, ibintu byose byanze, najya umwe mu ihindagurika ry'ibi ntabwo ryakuyeho gukora kw'Imana. 2022 ibintu byari byaranze kugira ngo umenye ko Imana igikora, ibishyize mu itegeko, kandi nibishyira mu itegeko nta kintu kizanga. Nayo umwe uracyafite amahirwe ya kabiri. Muri 2022 itegura, irimbisha, ndavuga umutima, irimbisha, ba mu mwanya, garura umutima mu mwanya, wihabuka, ibihe byiguhabura ngo umutima ushye ubwoba, ahubwo ba mu mwanya, kuko Uwiteka ibyawe abishyize mu itegeko. Hari ibyo agiye kugutegekera byari byaranze bikundi. Imana iduhana umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Kamusengere dusengane. Wowe wari ufite ikintu kikubereye umusozi gitumye umutima wawe utanezererwa, utakaza ibyiringiro, tugiye gusengana Imana, wizere ubutumwa buvuye ku Uwiteka. Imana tugire neza. Imana mu izina rya Yesu nsengeye uyu muntu, ijambo ryawe ryatubwiye ngo 2022 n'umwaka uzabohora imbohe, n'umwaka uzahoza abarira bose, n'umwaka Uwiteka ushyize mu itegeko ku byari byaranze. Izi ndwara nizikire, aba bantu Mwami Imana bari bameneshejwe nibongere bahumurizwe n'ijambo ryawe. Aba bantu bari barataye ibyiringiro nibongere bagaruke mu mwanya, kuko ni wowe Mwami Imana yacu uri hejuru y'ibyo abantu bibwira. Humuriza uyu mutima nguremeye kwizera no kongera kuba mu mwanya, ubwoba nibushire, kuko Uwiteka uracyari ku ngoma. Ntabwo Mwami Imana yacu ukuboko kwawe kwaheze, kuracyashoboye gukora Mwami. Urakoze Uwiteka. 2022 tugiye kwinjiramo
twinjiyemo uyu mwaka turawutegetse kuva ku kwezi kwa mbere kugera kwa 12 n'indi myaka izakurikiraho. Ukuboko kwawe gukomeze kuba ku bantu bawe, gukomeze kuba mu isi, kuko Uwiteka waturemeye isi mwami Imana yacu, kugira ngo Uwiteka Imana yacu tuyibemo. Hanyuma iyi mitima yose niyongere igaruke mu mwanya, niyongere ihumurike mwami. Intare zitontomera mu mashyamba, izo zose niziziritse, kuko ukuboko kwawe ko kuracyakora. Turagushimiye, ukiza indwara, utabara abera, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.